Aleluya. Mbese nagira ngo menye ko muri kunyumva. Imana yacu ihimbazwe. Tumaze kuririmba indirimbo nziza ari nayo icyigisho cyo ku mugoroba ishingiyeho. Kandi ndasaba Imana kugira ngo umuntu wese muri twe ahugukire kumva ijambo ry'Imana. Ubundi Imana yaduhaye isabato kugira ngo tuyiruhukiremo dutekereza iby'urugendo rwacu rugana mu ijuru, kandi nejejwe n'uko ayo mahirwe yangezeho nk'uko namwe yabagezeho, tukamenyeshwa isabato y'Imana yera, ikaduhishurira amabanga y'ubwami bw'Imana, ikatuyobora inzira y'ubuturo bwera, none ikaba itegura n'imitima yacu kwimukira gutura mu bwami bw'Imana, aribwo bwami bw'ubwiza. Tugiye kwigana icyigisho kuri uyu mugoroba, kandi iki cyigisho tuza kwiga nicyo gishoje amateraniro makuru. Nkurikije igihe dufite, ndifuza yuko tutaza kurenza amasaha ateganyijwe. Mureke nubwo umuvandimwe wacu yari amaze gusenga, mureke twongere dusenge Imana. Mana yacu, Data udukunda, muremyi wacu, twongeye kuza imbere yawe kugira ngo uduhe ubwenge. Usenze mu kanya aransabiye mu nkozi ikara ryaka ku munwa, kandi ndabyizeye ndabishimye. Nuko rero ufungure n'amatwi y'abaduteze amatwi, kandi yaba jyewe ndetse n'abakurikiye twese uduhe ubwenge buvuye mu ijuru, kugira ngo ari uwigisha n'uwigishwa bose bagire imyumvire imwe ku mugambi wawe mwiza w'inama y'agakiza, mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kwiga kuri uyu mugoroba icyigisho gifite insanganyamatsiko igira iti umunsi mukuru uruta iyindi. Umunsi mukuru uruta iyindi. Mu minsi mikuru irindwi yagomba kwizihizwa ariyo minsi mikuru y'Uwiteka, yasozwaga n'umunsi w'ingando iteraniro makuru, yabaga hashize iminsi itanu umunsi mukuru w'impongano urangiye ikamara iminsi irindwi. Abalewi cya 23 34 kugera 36 haranditswe ngo bwira Abisirayeli uti umunsi wa 15 w'ukwezi kwa karindwi aba ariho mutangirira kuziririza Uwiteka iminsi mikuru irindwi y'ingando. Umunsi witangira hagiye aho guterana kwera, ntihakagire umurimo w'ubugaragu muwukoraho. Mumare iminsi irindwi mujye muhindura Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro. Uwo munani wabereye uwo guterana kwera, mutambireho Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro uwo guterana kwera, ntimukagire umurimo w'ubugaragu muwukoraho. Mu gihe cya Yesu rero, Yesu kimwe n'abandi Bayuda yajyaga mu minsi mikuru yategetswe nk'uko byanditswe. Ariko ubu bwo ntabwo yajyanye n'abandi kubera urwango yari azi bari bamufitiye. Ibyo tugiye kwiga bijyanye n'igihe cya Yesu. Yesu asabwa kujya mu minsi mikuru nk'uko abandi bayijyamo, maze
ibyanditswe bitubwira ibintu bikomeye kuri byo ari nabyo tugiye kwiga. Bene se wa Yesu bamuhatiye kujya mu materaniro atari urukundo bamukunze, ahubwo ari ukugira ngo bahinyuze ko ari Mesiya koko. Aramuza ati ibyo bintu wigishiza mu rwihisho ngaho genda ubyigisha abandi bumve maze bagucalenji. Yohani igice cya karindwi umurongo wa kabiri kugera uwa cyenda. Mwibuke yuko muri Yohani igice cya gatandatu havuga iby'umutsima w'ubugingo. Turi kumwe kandi twabonye iby'umutsima w'ubugingo. Ubu turi muri Yohani igice cya karindwi. Iminsi mikuru y'Abayuda yitwa ingando yendaga gusohora. Nuko bose baramubwira bati va hano ujye i Yuda kugira ngo abigishwa bawe barebe imirimo ukora, kuko ari nta muntu ushaka kumenyekana wakorera ikintu mu rwihisho. Hari ubwo bamubwiye ngo ngaho ngwino ujye gusenga, kuko tubona igihe cyo gusenga kigeze. Kuko ukora iyo mirimo ngaho ari mu isi. Bene se babivugiye batyo kuko batamwizera. Ese igihe cyanjye ntikirasohora, ariko igihe cyanyu gihoraho iteka. Ab'isi ntibabasha kubanga, ariko baranyanga kuko ibyabo kuko imirimo yabo ari mibi. Ntengiye kubabaza ikibazo. Ab'isi yavugaga ni Abaroma bamwangaga. Ab'isi bamwangaga yari ari kuvuga n'abantu. Ni abantu bari mu idini cyangwa ni abataragiraga idini. Niyo mpamvu mba nifuza ko ibintu tunabyumva neza. Ab'isi si abatagira idini. Kuko ari ibyo ibi ntabwo twabyigishiriza aha ngaha twajya mu muhanda. Ariko no mu itorero habamo ab'isi, niyo mpamvu ibintu tubyigira aha ngaha. Ab'isi ntibabasha kubanga, ariko jyewe baranyanga kuko mpamya ibyabo yuko imirimo yabo ari mibi. Mwebweho nimugiye muri iyo minsi mikuru, ariko jyeweho sinjyayo. Ariko jyeweho sinjyayo ubu kuko igihe cyanjye kitarasohora. Amaze kubabwira ibyo asigarigana. Yanze kujyana nabo yisigarigarirayo. Ariko mu by'ukuri ntabwo ahinyuye gahunda, kubera ko iyo gahunda niwe wayishyizeho. Ariko yari abizi ko atagomba kujya kwifatanya nabo uwo mwanya, kuko yari azi urwango bamwanga. Bifuzwe byose paji 305. Inkuru yerekeye ibitangaza kagari yakuriye hose Abayuda bari baratataniye. Kandi nubwo yari amaze amezi menshi atajya mu birori, abantu bakomeje kugira amatsiko yo kumubona. Abantu benshi baturutse imihanda yose baza ku minsi mikuru y'ingando bizeye kuhamusanga. Ibirori ubwo byatangiraga bakomeje kubaririza ibye. Abafarisayo n'abanditsi baramutegereje bagira ngo babonereho umwanya wo kumuciraho iteka. Abafarisayo n'abanditsi baramutegereje bagira ngo babonereho umwanya wo kumuciraho iteka. Bafite amatsiko menshi baraza bati mbese wa wundi ari he? Ariko ntawashoboye kubabwira aho ari. Buri muntu wese yibazaga aho Yesu ari. Kubera gutinya abatambyi n'abanditsi, nta n'umwe watinyukaga kwemera ko ari we Mesiya. Nyamara bakomeje bose kubigira impaka bibazwa uwo yaba ari we. Bamwe bavuga ko yoherejwe n'Imana, n'abandi bakavuga ko ayobya abantu. Hari imigabane ibiri mu itorero icyo gihe.
umugabane umwe ukemeza yuko yoherejwe n'Imana, ariko undi mugabane ukavuga ngo y'abantu. None ngiye kubabaza ikibazo. Mu nyigisho zose Yesu yigishije, niyo nyigisho bagaragazaga yayobyaga abantu. Mu nyigisho zose Yesu yigishije, ni iki yavugaga cyari kinyuranye n'ibyanditswe bye? Uzwe byose paje 366. Nyamara Yesu yari yageze Yerusalemu rwihishwa. Yari yakoresheje inzira itari nyabagendwa kugira ngo adahura n'abagenzi benshi bajyaga Yerusalemu baturutse mu birorero byose. Iyo aramuka ajyanye n'abandi bagenzi bajyaga mu minsi mikuru, yari gutuma abantu benshi bamushagaragize mu murwa, maze abategetsi bakarushaho kumurarira. Kugira ngo ahunge ibi byose, yahisemo gufata urugendo wenyine. Ubwo ibirori byageraga hagati, igihe abantu bibazaga byinshi kuri we, Yesu yinjiye mu rugo rw'ingoro y'Imana ahari hateraniye abantu benshi. Kubera ko yari yabuze mu birori, abantu bari bemeje yuko yatinye guhinguka imbere y'abatambyi n'abakuru. Bose bamubonye batangiye guhwihwisa, bose batangazwa n'icyubahiro ndetse n'ubutwari bimutekuza imbere y'abanzi be bashakaga kumwica. Wifuzwa ibihe byose aje 366. Ahagara hagati muri bo, ariyo teraniro rinini ryari rifite amatsiko yo kumubona, maze arabigisha kuruta uko abandi bose bamubanjirije bigishije. Amagambo ye yagaragazaga ko asobanukiwe n'ibyerekeye amategeko ndetse n'ubutegetsi bw'Abisirayeli, imihango y'ibitambo ndetse n'inyigisho za gihanuzi, kuruta uko abatambyi n'abanditsi bari babisobanukiwe. Ari Yesu n'abatambyi wabanje kubwiriza mbere ninde? Wabanje gukora umuhango ninde? Ahagara hagati muri bo, ariyo teraniro rinini ryari rifite amatsiko yo kumubona, maze Yesu arabigisha kuruta abo bandi bose bamubanjije bigishije. Amagambo ye yagaragazaga ko asobanukiwe n'ibyerekeye amategeko ndetse n'ubutegetsi bw'Abisirayeli, imihango y'ibitambo ndetse n'inyigisho za gihanuzi, kuruta uko abatambyi n'abanditsi bari babisobanukiwe. Yasobanuye ibyerekeye imihango n'imigenzereze ya Kiyuda. Ibyo yajya kuba mu buzima buri imbere byose byasaga n'ibiteretse imbere y'amaso ye. Uko yabonaga ibitabonwa, yababwiye ibyo ku isi n'ibyo mu ijuru, ababwira ibyerekeye se wo mu ijuru, kandi abivugana ubwenge n'ububasha. Yababwiye ibyahe, ibyo mu isi n'ibyo mu ijuru. Mu yandi magambo, yavugaga current event, yavugaga situation yahagazemo uwo mwanya, ariko akabihuza n'ibyo mu ijuru, akavuga ibiri mu buturo bwera bwo mu ijuru. Amagambo yari asobanutse kandi anyuze amatwi, kandi abantu batangajwe n'uburyo yigishaga, nk'uko batangaye igihe yigishirizaga i Kaperinawumu. Muri Yohani igice cya gatatu, ibi turi gusoma biri muri Yohani igice cya karindwi, kuko ijambo ryari rifite ubushobozi. Akoresheje ingero nyinshi yaburiye abamwumvaga bose, ababwira ishyano rizagwira abanze kwakira imigisha yabazaniye. Yabahaye ingero zose zishoboka kugira ngo bagaragarize ko yaturutse mu ijuru,
kandi akora ibishobotse byose kugira ngo bashobore kwihana. Byari kuba byiza iyo ataza kwangwa ndetse ngo yicwe n'abantu be, kandi yifuza kuba yabakiza ngo bategereka icyo cyaha gikomeye. Ubwo rero tugiye kubona bwiriza Yohana igice cya karindwi mirongo itatu na karindwi kugera mirongo itatu n'icyenda. Nuko ku munsi uheruka w'iminsi mikuru ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu nagira inyota aze aho ndi anywe. Ese mwumvise insanganyamatsiko yaturutse? Umuntu nagira inyota aze aho ndi anywe. Unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Ibyo yari yerekeje ku mwuka wera w'abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo umwuka yari ataraza kuko Yesu yari atarahabwa ubwiza. None natwe tuvuge yuko ibi tugiye kubyiga twerekeje ku mwuka wera tuzahabwa kuko Yesu atarahabwa ubwiza bwe. Nagira bamenye ko turi kumwe. Natwe amateraniro makuru yacu tumere nk'aho turi kuyakora muri mirongo itatu na rimwe. Mufate Bibiliya zanyu, turi amagambo atangaje muri Yohana igice cya karindwi. Yohana igice cya karindwi. Mwongere musome umurongo wa mirongo itatu n'umunani. Unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga. Ese turi kumwe? Buri wese narebe muri Bibiliya aya magambo iki kibwirizwa Yesu yari ari kwigisha cyanditse he? Kuko nta kintu Yesu yavugaga kubwe, ntacyo yakuraga mu kanwa ke. Murebe muri Bibiliya, mwandike muri komenti, iki cyigisho Yesu yari ari kwigisha cyanditse he? Murebe umurongo wa mirongo itatu n'umunani, murebe muri Bibiliya hasi. Ezekiyeli igice cya mirongo ine na karindwi. Ubu rero muri aya materaniro tugiye kwiga Ezekiyeli igice cya mirongo ine na karindwi, nk'uko Yesu nawe ku munsi umusozo w'amateraniro yigishije Ezekiyeli igice cya mirongo ine na karindwi. Mbese mwabibonye? N'abandi mwese mwabibonye? Igihe rero Kristo yigishaga abantu, imitima yabo yuzuye ubwuzu no gutangara, kandi benshi bifuza kuvuga nk'umugore w'umusamariya bati, databuja, duhe kuri aya mazi tutazagira inyota. Yesu yari azi icyo imitima yabo ikeneye. Ikuzo, ubukire ndetse n'icyubahiro ntibishobora kunyura umutima. Umuntu nagira inyota aze aho ndi. Hari umuntu waje ngo kuki atababariwe karindwi mirongo itatu na karindwi, nabanza rero muri Bibiliya ibyo turi kuvuga ntituri kubihimba, biranditse kandi turaza kubyiga neza. Yesu yari azi icyo imitima yabo ikeneye. Ikuzo, ubukire ndetse n'icyubahiro ntibishobora kunyura umutima. Umuntu nagira inyota aze aho ndi. Abakire, abakene, abakomeye n'aboroheje bose barahamagawe.
yasezeraniye abaremereye kubaruhura imitwaro yabo, uhoza abashavuye, w'ibyiringiro abacitse intege. Abenshi mu bumvaga Yesu bari barazahajwe no kubura ibyiringiro, abenshi bari bafite agahinda gahishe mu mitima yabo, abenshi ni abaharaniraga guhaza irari ryabo mu by'isi ndetse no gusingizwa n'abantu. Ariko igihe babigeragaho basangaga ari ukuvomera mu rutete ku buryo batashoboraga gushira inyota. N'uyu munsi niko bimeze. Bari bahagaze mu birori byuzuye ibishashagirana byinshi, ariko batanyuzwe kandi bafite agahinda. Uramuza abantu bagenda mu modoka y'ibitangaza bafite agahinda kenda kubamena umutima. Muza abantu baryama amazi y'ibitabashwa babura ijambo rimwe gusa ngo ribahumurize. Muza umubare w'abantu biyahura nta kindi babuze kuko babuze ijambo ribahumuriza. Ubwo Yesu yavugaga ati ufite inyota naze, ayo magambo yabakuye mu bitekerezo by'agahinda, maze ubwo bakurikiranaga amagambo akurikiyeho yabateye kugira ibyiringiro. Mwuka wera yabahaye gutekereza ayo magambo kugeza aho baboneye ko ari amagambo abaganisha ku mpano y'agakiza. Wifuzwe byose paje 366. Bose batangajwe n'uburyo yari asobanukiwe n'amategeko ndetse n'ubuhanuzi, maze bakomeza kubazanya bati uyakuye hehe ubwenge ko atigishijwe? Bemeraga ko ashobora kwigisha iyobokamana kandi ataranyuze mu mashuri y'abatambyi, kandi Yesu na Yohana Umubatiza babonwaga nk'abatagize icyo bazi uko batanyuze muri ayo mashuri. Ababumvaga bose batangazwaga n'uburyo bazi ibyanditswe kandi batarigishije. Baribazaga bati ariko aba bantu Yesu yize muri ishuri ry'iyobokamana no muri iki gihe niko bimeze? Akoza tese teolojia wayigiye Masoro, wayigiye Baratoni, wayigiye Andrews, wayigiye Romarinda niba nawe ihari, wayigiye La Sierra, wayigiye Bugema, wayigiye he? Nimuzajye mukurikira bari abantu ibyo bigisha ntago bize teolojia. Ese n'uyu munsi niko bimeze? Nibyo, ntibari barigishijwe n'abantu. Ariko Imana yo mu ijuru niyo mwarimu wabo, kandi niyo bakomoyeho ubwenge busumba ubundi bwose. Ibyo bibazaga byose kuri Kristo no kuba atarigishijwe, Yesu yari yarabibabwiye ko bagomba kubirebera mu buhanuzi bwa Yesaya. Niyo mpamvu yabivuze muri Yohana 6:45. Avuga ngo byanditswe mu byanuwe ngo bose bazigishwa n'Imana. Umuntu wese wumva ibya Data akabyigaza aho ndi. Kandi Yesu yaribwiye ngo uza aho ndi sinzamwirukana na hato. Tugiye kureba aya magambo Yesu yari ababwiye ko bose bazigishwa n'Imana yari yanditse he? Yari yanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Murebe Yohana 6:45. Ufate Bibiliya zawe. Yohana 6:45. Umurongo wa 45 muri Bibiliya uherereye ahagana kugira ngo abariho dukurikirana turebe icyo ijambo ry'Imana ryavuga. Mwarebye muri Bibiliya zanyu? Ni muri Yohana 6:45. Amagambo Yesu yavuze yari yanditse he? Yari yanditse muri Yesaya 54:13.
ubwo rero tugiye kuri ayo magambo Yesu yababwiye Yesaya igice cya 54. Twe tugiye guhera ku murongo wa 11 kugira ngo twumve context neza. Yewe urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe. Amabuye yawe nzayateraho amabara meza, imfatiro zawe nzazishingisha safiro. Iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana, kandi urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka, kandi bazagira amahoro menshi. Ayo niyo magambo Yesu yarababwiye. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazaba kure kuko utazatinya. Uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Ahari bazaterana ariko si ibyo uzaba bateranije. Uzakoraniraho wese azagwa ari wowe wazizi. Dore n'igihe uri mu mucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umuriro we. Kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura. Ariko nta ntwaro bacure kukurwanya izagira ikigutwara. Kandi urimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka. Kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka hondi ni ku Uwiteka avuga. Nta muntu rero wabashaga gutsinda ubwenge n'imbaraga bimuvugisha. Uko niko byagenze no ku muntu w'Imana witwa nde Stefano. Kuko iri ni isezerano ry'Imana. Ubumenyi bw'Imana ntabwo bwigirwa mu mashuri yo mu isi. Ahubwo umwanya umuntu amara igihe atanga. Mwuka w'Imana aramuyobora akamuyobora ingingo ku ngingo, itegeko ku itegeko, hariya bikeya naha bikeya. Kandi mumenye neza yuko ikibwirizwa turi kwiga uyu mwanya nicyo Yesu yari arimo yigisha mu materaniro y'ingano. Muze gutekereza ko ari ibyanjye, nta cyanjye nahimbye muri ibi byigisho. Uko Yesu yabwirijemo iki cyigisho asoza, niko natwe turi kukiga dusoza kugira ngo ibyahanuwe bisohore. Muri iri teraniro Yesu yigishije ubuhanuzi bwa Ezekiyeli igice cya 47 nuko tugiye kukireba. Ezekiyeli 47 umurongo wa mbere haranditse. Nuko angarura ku muryango w'urusengero, ndebye mbona amazi atemba ava mu irebe ryarwo aherekeye iburasirazuba. Kandi Yesu yavuze ngo unyizera, imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Ubwo Yesu yarahamije ko umuntu abasha guhinduka urusengero, kandi uko niko na Pawulo nawe yabihamije. Mbese turi kumwe. Nuko angarura ku muryango w'urusengero, ndebye mbona amazi atemba ava mu irebe ryarwo. Ibi bintu Abayuda barabisomaga ntibabyumva, kandi aribo bigisha amategeko aherekeye iburasirazuba, kuko urusengero rwari rwerekeye iburasirazuba. Nuko ayo mazi atemba ava iburyo bwarwo ikusi y'igicani. Umurongo wa kabiri, maze ansohora mu nzira y'irembo ryerekeye ikasikazi. Mbese turi kumwe. Turacyari kumwe. Ndebye mbona amazi atemba anyura mu ruhande rw'iburyo. Ezekiyeli yahanuye ko amazi yatangiye ava mu rusengero ari make, ku buryo bagitangira umuntu yabashaga kwambuka uwo mugezi. Nifuza yuko iki gice tuza kucyumva neza, kuko nicyo Yesu yabwirije icyo gihe. Ezekiyeli igice cya 47 umurongo wa 3 n'uwa 4. Uwo muntu agana iburasirazuba afite umugozi mu ntoki wo kugeresha, agera mikono 1,000 anyuza muri ayo mazi, amazi angera mu bugomba mbari.
arongera agira mikono igihumbi anyuza muri amazi amazi angira mu mavi arongera agira mikono igihumbi anyura muri ayo mazi amazi angera mu rukenyere ese turi kumwe reka tuvuge ukuntu ibyo bintu byari bimeze kugira ngo umuntu wese yumve isoko yatangiye ari nye amazi ari make uko akomeza kugenda agenda ba menshi bagapima metero igihumbi z'umurambararo bajya konokona amazi aho bageze umugezi ugenda wiyongera kandi koko niko bimeze ntabwo umugezi uba munini ku isoko ahubwo umugezi ugenda uba munini aho urangirira mbese nibyo kugira mwumve uburemere bw'ibyo bintu uyu mwanya ijwi ndi kuvuga n'iryanjye ngenyine ariko abakurikiye muri benshi namwe mushobora kubwiriza abandi benshi ibyatekerezwa ko ari iby'umuntu umwe bigasoza bikwiriye isi yose yari arimo abigisha uburyo mwuka wera azakora mbese turi kumwe ndagira ngo menye yuko turi kumwe kuko umuntu uri butakare nitugera hirya ntabyumva yabwiye ngo unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye kandi ibyo yabivuze yerekeza ku mwuka wera uwo abamwizera bendaga guhabwa ubwo yari ababwiye ngo hazatangira abantu bake babwiriza ari bake umuntu abwiriza ari umwe ari we mu rugo abwiriza abantu icumi b'abantu icumi babwiriza icumi bya cumi nabyo ribwiriza abandi n'abandi babwiriza abandi umurimo ugere ku musozo yari abasobanuriye uburyo umurimo uzasoza mu butungane kandi ntawe uzavuga ngo uyu murimo ushingiye kuri uyu cyakora uzatangizwa na bake cyangwa wenda atangira ari umwe bagende baba babiri ejo babe bane ejo bundi 16 mbese turacyari kumwe ndifuza kumenya yuko turi kumwe murihangana ndi gukoresha telefone umuntu yakomeje kumpamagariramo mbura uko mbigenza mbese turi kumwe reka twongere dusome aya magambo ariko ni bande banejejwe n'iki kibwirizwa Yesu yari arimo yigisha Ezekiyeli 47:4 kandi nanjye ndababwiza ukuri ibintu sinari mbizi mbimenye nonaha mu kanya gato ndi gutegura iki cyigisho uwo muntu agana iburasirazuba afite umugozi mu ntoki wo kugeresha agira mikono igihumbi anyuza muri ayo mazi amazi angera mu bugomba mbari arongera agera mikono igihumbi anyuza muri ayo mazi amazi angera mu mavi arongera agera mikono igihumbi anyuza muri ayo mazi amazi angera mu rukenyere murongo wa 5 arongera agera indi mikono igihumbi aba baye umugezi ntabasha kwambuka kuko yari abaye amazi menshi yakwambukwa n'uzi koga ari umugezi utambukishwa amaguru none reka mbabaza umugezi utambukishwa amaguru hari umuntu ubasha kujya kuwuhagarika niyo mpamvu bavandimwe
nabagira inama nziza. Hari inama Gamaliyeli yabwiye abantu. Arabwira ati niba bari abantu bataratumwe n'Imana nimubihore ibyabo bizisenya. Ariko ni ibintu biturutse ku Uwiteka. Nimutuze. Umurongo wa gatanu. Arongera agira andi mikono igihumbi. Ababaye umugezi ntabasha kwambuka. Kuko yari abaye amazi menshi yakwambukwa n'uzi koga. Ari umugezi utambukishwa amaguru. Murongo wa gatandatu maze arambwira mwana w'umuntu mbese ibyo urabibonye arangarura angeza ku nkombe y'umugezi twongere twibuke ko umugezi watangiye ari muto ku buryo ari wese yabashaga kuwambuka nyamara ugenda ukura kugeza aho ntawe abashaka kuwambuka keretse umuntu uzi koga buriya ibintu by'Imana biratangaje Imana yari yatoranyije Abayuda ibaha misiyo yo kubwiriza isi yose ariko baricara baratuza kugeza ubwo umunyamahanga ahubwo ashobora kwinjira mu rusengero rwabo bari kumwica Imana ibona yuko Ubwo buryo budashobora gutuma ivuga butumwa rikwira ku isi hose ngo abantu ku isi yose bamenye ko umucunguzi yaje. Yesu aragenda yigira ahantu hasuzuguritse ajya ahantu hari abarobyi nawe mutekereza ukuntu abarobyi bamba. Ndabizi neza yuko mu bakurikiye amateraniro ushobora gusanga hari nk'abantu bature cyangwa bavuka hafi y'ibiyaga. Muzi ukuntu abarobyi bamba muzi amagambo abarobyi bavuga hari umuntu waba ukomoka nko mu burengerazuba uri hano waba yarumvise nk'indirimbo abarobyi baririmba abo bita abashyana ibintu baba baririmba uburyo babayeho n'abantu baciriritse cyane haba mu myumvire n'imitekerereze Ariko kubera yuko ibintu by'Imana bitangaje Yesu ntabwo yarayobeye yuko ari amashuri barabi bigiramo ngo ajye gutoranyamo abigisha aragenda ajya kwitoranyiriza abarobyi ngo ejo hatazagira umuntu utekereza yuko ubwenge bw'Imana ari buhuriye n'ubw'abantu arabatwara arabaforuma arabigishiriza abigisha guhera hasi kugera hejuru yewe abigisha no gusenga ati mwebwe nimusenga mujye mubigenza mutyo abakura ku ntambwe imwe abageza ku yindi nta muhango n'umwe Yesu yigeze yigisha abigishwa ntawo Yaberetse ikibyanditswe bivuga ngo buri wese akigenderemo kandi koko babigendeyemo imihango n'imigenzo bya gifarisayo barabireka Yewe na Pawulo wari umwigisha wabyo kuko yabyize kugera ku ryo rwo hejuru amaze gusobanukirwa Yesu bya bintu yabirebye nk'aho ntacyo bimaze kubera ko byashushanyaga yari yaraje abari barabishyize imbere bakabiremereza kuruta kuremereza uwo bishushanya yabonye ko ibyo ntacyo bizabamara Ezekiyeli 47 umurongo wa karindwi amaze kungarura mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi Muvandimwe rero ndagira ngo nkubwire ikintu gikomeye abantu banze Yesu bavuga ngo dore abantu bose bamukurikiye
ariko niwo mugambi w'Imana kubera ko ubutumwa bwiza buvugirwa hose abafite imitima ihugukiye kumva Imana mwuka w'Imana bayoborayo uzakoresha imbaraga rero ugira ngo urimo urarwana ishyaka kubera yuko ishyaka ry'Imana ushobora kurirwana ritavuye ku bwenge ibyo bintu ntuzabishimira ntuzayibonera ingororano ahubwo umuntu uz'amahame y'Imana areba neza nkuko tuza kubibona akareba ibintu byose Imana yatanze bipimirwa ku mbuto z'umwuka amaze kungara mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi ibi bintu tugiye kureba muri Zaburi ya mbere umurongo wa mbere kugira wa gatatu hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'abantu ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha nicane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi Soye muri Ezekiyeli 47 umurongo wa 7 amaze kungarura mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi ibiti bishushanya iki bishushanya abantu b'Imana bari bagaragiye iryo jambo ariryo mazi y'ubugingo yavaga mu nda y'umuntu umwe wakiriye ubuntu bw'Imana hari igihe abantu batekereza ngo Yohana umubatiza yashyize ingoma ku nama bwira ngo nimunkurikire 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 oya Imana yaguhaye ijambo ryayo yemeza abafite imitima itunganiye Imana bayifitiye inyota bakakuyoboka kandi ubyihatamo uwo ntibamukurikira kuko ibyanditswe biravuga ngo Yesu yavuze ngo ni njye mwungeri mwiza kandi intama zanjye zumva ijwi ryanjye zikankurikira ariko ntabwo zibasha kumva ijwi ry'undi kuko atari nyirazo ibintu bikomotse ku Mana rero ibyo bintu nta kizabisenya nubwo wabona ari umuntu umwe ubifite humura mu gihe runaka bizakwira isi yose kandi uzabibona neza ko ibyo bintu nta muntu wabasha kubihagarika amaze kungara mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi Zaburi ya mbere murongo wa mbere kugira wa gatatu ahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha nicaye n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko niyo yibwira ku manywa nijoro uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi mu yandi magambo wa muntu wabwirizaga abari bamuzengurutse bose bari bahiwe mbese turi kumwe baba turi kumwe abari bagose uwo mugezi bose barahirwaga wazabana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyeri muto zaki igihe cyacyo cya giti kiri gushorera muri wa mugezi kizera imbuto cyangwa kizuma kizera imbuto nuko rero kuko nta muntu ushobora kwihatamo imbuto imbuto nizo zigaragaza ubwoko bw'igiti kandi imbuto nizo zigaragaza yuko icyo giti kivoma mu butaka bwiza koko kandi ko kinywa amazi afutse bibaye byacyo ntibyuma icyo azakora cyose kizamubera cyiza Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 7 kugira wa 8 hahirwa umuntu wizera Uwiteka Uwiteka akamubera ibyiringiro kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi aba bantu bagose uyu mugezi bagashorera mu mugezi barahirwa
ntikizatinya amapfa nacana mu gihe ahandi umucyo utakimurika uwo muntu we kuko yakurikiye inzira y'ukuri azabona umucyo ahubwo ikibabi cyacyo kizahora nitoto ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa kandi ntikizareka kwera imbuto zayo Hari umuntu ushyizeho bya 22 yego nibyo Ezekiyeli 47 umurongo wa 8 kugera wa 10 maze arambwira ati mwitondere amagambo aya mazi atembaga ni burasirazuba azagera no muri Araba kandi agere no mu nyanja nagera mu nyanja amazi yo muri yo azakira inyanja ivuze iki icya mbere mwibuka yuko y'isoko yari iturutse mu rusengero yari iturutse mu buturo bw'iteka wikumira amazi reka amazi agenda agere mu nyanja maze arambwira mbese mbabaza ibi nawe muri kubibona byanditse muri bibiliya aya mazi atembaga ni burasirazuba azagira no muri araba kandi agere no mu nyanja nagera mu nyanja amazi yo muri yo azakira kandi ikizima cyose cyo mu mazi ayo mugezi utemberamo yose kizabaho hazabamo n'amafi menshi cyane kuko amazi yaho y'amazi azagera azaba meza ikizima cyose kiraho uwo mugezi ugeze kikabaho aleluya mwumbere risaruro abarobyi bazahagarara ku nkombe zawo uhereye muri enigeri dukageza enegurayimu hazabaho kwanika inshundura uzabamo amafi y'amoko atari amwe nk'amafi yo mu nyanja kandi azaba ari menshi cyane aya magambo tugiye kuyasoma dukoresheje indi bibiri muri bibiri ijambo ry'imana wa muntu arambwira ati aya mazi atembaga ni burasirazuba akagira mu kibaya cya yorodani araba mwandikemo yorodani akagera mu kibaya cya yorodani mbese ninde wabwiririzaga kuri yorodani yohana umubatiza agereranywa nande kandi nuko rero nguyu umurimo uzasoza ntabwo ari gahunda imenyerewe y'ibintu nibyo Yesu yababwiraga ntibabitega amatwi ahubwo bashaka kumwica wa muntu arambwira ati mbese turi kumwe ariko ninde muntu unejejwe n'iki cyigisho cya Yesu nkanjye wa muntu arambwira aya mazi atembaga ni burasirazuba akagera mu kibaya cya yorodani akiroha mu kiyaga cy'umunyu bigatuma amazi yacyo aba meza ibifite ubuzima byose by'aho uwo mugezi utembera bizabaho hazabamo amafi menshi kuko uwo mugezi uhatemba ugatuma ayo mazi yarimo umunyu aba meza abarobyi bazaba benshi uhereye ku mugezi wa enigidi ukagera kwa enigerayimu bazajya bahanika inshundura zabo uwo mugezi uzabamo amafi menshi nk'ayo mu nyanja ya mediterane none muribuka Yesu yigisha iby'abarobyi inshundura n'amafi ngibi ibyo Yesu yavugaga ariko bo yabibwiraga ntibabashaga kubyumva Ezekiyeli 47:12 ku nkombe z'uwo mugezi ubwo mwibuke noneho indirimbo twaririmbye
nyuma muri tujya turirimba indirimbo mujye mutekereza ngo mbese iyo ndirimbo ivuze iki kuko abantu benshi baririmba indirimbo ariko ntibamenya neza yuko indirimbo zacu ziri muri mu bitabo byacu kantike zacu ziba zijyanye na gahunda y'inama y'agakiza mu buturo bwera iri andirimbo ni indirimbo y'amateraniro makuru ese murayibuka indirimbo twaririmbye dutangira mu kanya ngo uko tujye ku mugezi dusanga ba marayika ninde se waririmbye indirimbo ari kwitekereza ndabinginze indirimbo mujye mwiririmba kenshi kandi igihe cyose muririmba indirimbo mujye mutekereza iki cyigisho ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyose cyera ibiribwa ese amagambo ni meza ibibabi byabyo ntabwo bizuma n'amatunda yabyo ntabwo azabura bizajya byera uko ukwezi gutashye kuko amazi yaho ava mu buturo bwera amatunda yabyo azaba ibyo kurya nabyo ibibabi byabyo biba umutuvura haleluya nta kintu na kimwe kizakomoka kuri icyo giti kizapfusa amatunda azaribwa ibibabi bizavura abagalatiya igice cya 5:22-25 ariko rero imbuto z'umwuka ba bantu bavoma kuri wa mugezi bagomba kugira imbuto z'umwuka izo nizo Pawulo yandikiye abagalatiya kandi kuko abagalatiya bavomaga ku isoko nziza ariyo Pawulo bagombaga rero kugira imbuto z'umwuka ntabwo bahatirwaga gukora ahubwo ibyo bakoraga byose umurongo ntashyizemo n'icyigisho kwacyo mwirinde kubaza ikibazo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana aba Kristo Yesu babambanye kamere n'iruba n'irari byayo niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka kandi Yesu icyo gihe yarabigishije ngo ibyo byerekezaga ku mwuka wera w'abamwizera bendaga guhabwa wahawe mwuka wera wese aka kagezi kagomba gutemba kava mu nda ye kagakwira isi yose mbese umugezi namwe uri kubageraho mwa muri kwakira umwuka wera umurongo wa 14 kandi umuntu wese wo muri mwe azabona umugabane ntawe uzacikanwa kuko narahiye ba sokuruza kukibaha iki gihugu kizaba gakondo yanyu kandi umuntu wese wo muri mwe azabona umugabane ntawe uzacikanwa bavandimwe mwese buri wese azabona umugabane ntawe uzacikanwa kuko narahiye ba sokuruza iki gihugu kizaba gakondo yanyu nta muntu n'umwe uvoma kuri iyi soko uzabura ubugingo buhoraho nta muntu n'umwe unywa kuri iyi soko y'amazi afutse uzabura ubugingo buhoraho keretse nihitiramo kumera nka Yuda kandi ibyo azaba bihisemo ku bushake bwe ntabwo ari ikibazo cy'Imana
ntabwo umugambi imana ari ukutwima ubugingo ahubwo iturangiye aho tugomba gukura ubugingo munywe ku mazi afutse muhabwa ubugingo buhoraho kandi byanditswe biravuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho yuko bakumenya kumenya imana nibwo bugingo buhoraho ni wowe ubwawe ukwiye kumenya ikibazo ufite ukamenya aho wajya kunywa ku isoko ujya kunyweraho wifuzwe byose paji 307 amagambo ya Yesu abwirwa abafite inyota aracyumvikana n'uyu munsi kandi turayabwirwa n'imbaraga nyinshi gusumbya bayumvise bari mu ngoro y'Imana kuri uwo munsi wa nyuma w'ibirori si ibyo bintu biratureba none reka mbabwire ahubwo umuntu asoma ibintu akumva ari bishya cyakora agahita yumva yuko ibyo bintu bimureba ibi biratureba none amagambo ya Yesu abwirwa abafite inyota aracyumvikana n'uyu munsi kandi turabwirwa n'imbaraga nyinshi gusumbya bayumvise bari mu ngoro y'Imana kuri uwo munsi wa nyuma w'ibirori isoko irafunguwe ku bashaka bose ababishye n'abananiwe bemerewe kunywa ku mazi y'isoko y'ubugingo Yesu aracyahamagara kandi ufite inyota naze ushaka ajyana amazi y'ubugingo kuntu ari kunywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza ku bugingo buhoraho wa muntu abazaga ryasoma araribonye ibyahishuye igice cya 22 nuko rero bavandimwe Imana yafunguye inzira ngo umuntu wese ushaka kunywa ku isoko y'amazi afutse anyweho Imana yashyizeho uburyo butandukanye nta muntu n'umwe utazagerwaho kubera ku isoko igomba kugenda ikagira no mu nyanja ahari ibinyabuzima byapfaga buri munsi bigakira kugira ngo umusaruzi abone uko azana urushundura rwe aze kuroba kandi amafi agomba kuboneka ku bwinshi nyamara umugambi w'Imana nubwo hagira umuntu utekereza ko yawurogoya bigashoboka ni ukwibeshya nta muntu uzarogoya umugambi w'Imana ngo abishobore umunsi uruta iyindi rero ni uguhabwa umwuka wera Yohani igice cya 7:37-39 tugiye kongera dusoma ayo magambo nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru ari wo munsi uruta iyindi Yesu aragara avuga cyane ati umuntu nagira inyota azaho ndi anywe ubwo Yesu yari umugezi umuntu uri kubaza murebere muri soft copy muwifuzwe byose mubwire titre y'icyigisho ariko ni mu minsi mikuru y'ingando nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru ariwo munsi uruta iyindi Yesu aragara avuga cyane ati umuntu nagira inyota azaho ndi anywe none Yesu yari umugezi abigishwe bahindutse utugezi natwe tubasha guhinduka utugezi abantu bakaza bakatunywaho maze bakaba bakiye ubugingo buhoraho ubugingo buva ku Mana
ndashaka kumenya yuko ibintu mubikurikiye mu by'ukuri kubera yuko ibintu ubundi kubisobanukirwa n'ubugingo buhoraho impaka zose zizashira abantu bose bazemezwa na mwuka w'Imana impaka zizagira gute zizashira Bibuka ubwo twigaga ko itabaza ry'umubiri ari ijisho uwakize yamenye uwamukijije yumva ibyo bintu biramuhagije kandi yumva aranyuze nuko rero niba uri wumva unyuzwe igirira amahoro nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru ari wo munsi uruta iyindi Yesu arahagarara avuga cyane ati umuntu nagira inyota aza aho ndi anywe unyizera nawe kandi imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga nuko rero kizahamya ko wizera Yesu uhereye none imigezi y'amazi y'ubugingo igomba gutemba iva mu nda yawe kugira ngo igere ku bantu amahirwe yose ufite ugomba kuyakoresha kugira ngo umucyo ugere ku bandi nicyo kizahamya ko wizera Yesu kandi nicyo kizasoza umurimo ntabwo ari amagambo menshi y'impaka abantu bazemezwa na mwuka w'Imana bikomereza urugero ariko niba wumva utanyuzwe ufite uburenganzira bwo kujyaho ugomba kunyurwa ukura bizi neza yuko ubugingo nubwawe nta muntu ufite ubasha bw'ubugingo cyako yakurangira inzira umuntu nagira inyota z'aho ndi anywe unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera w'abamwizera bendaga guhabwa none bavandimwe namwe murenda guhabwa mwuka wera cyangwa muri guhabwa umwuka we ndashaka kumenya namwe muri mu basenga bategereje guhabwa umwuka wera cyangwa muri guhabwa umwuka we cyangwa namwe muravuga nka ba bigishwa babwiye Pawulo ngo ntabwo tuzi ko umwuka yaje kandi ndagira ngo mbabwire ngo ababwiye Pawulo ntabwo bazi ko umwuka yaje bari abigisha nabo b'ijambo ry'Imana bari bategereje mwuka nuko rero imigezi y'amazi y'ubugingo nitemba iva mu nda zanyu maze igere no ku bandi ubugingo buhoraho babwakire inyandiko zibanze eshatu kugana ku musozo kugira ngo igihe twahawe tugikoreshe neza nabonye ko nta muntu n'umwe abashaka gundi ihemburwa bazarihabwa gusa nibatsinda ibitero byose bagatsinda ubwibone kwikanyiza gukunda iby'isi ndetse bagatsinda ijambo ribi ryose n'ibikorwa bibi byose gusa amagambo arakomeye nabonye ko nta muntu n'umwe wabasha guhunda ihemburwa abavandimwe nta muntu waguha ihemburwa bazarihabwa gusa nibatsinda ibitero byose ntabwo ari ugutsinda bimwe ngo ibindi bibagushe oya bazarihabwa gusa nibatsinda ibitero byose bagatsinda ubwibone kwikanyiza
gukunda iby'isi ndetse bagatsinda ijambo ribi ryose n'ibikorwa bibi byose. Ku bw'ibyo twari dukwiye kurushaho kwegera Uwiteka kandi tugashishikarira gushaka uwo mwiteguro ukenewe kugira ngo tubashishe guhagarara mu rugamba rwo ku munsi w'Uwiteka. Nimucyo abantu bose bibuke ko Imana yera kandi ko nta n'umwe ubasha gutura aho iri uretse ibiremwa byera. Niba muri wowe ugifite umutima w'urwango, ugifite umutima wo gusebanya, ugifite ishyari, ugifite amahane, ugifite igomwa, ugifite ubujura, ugifite ubusambanyi bwabo bw'iby'umubiri n'ubw'iby'umwuka, uri ikigenge, uri indashima, utekereza yuko uzahabwa ihemburwa gute? Niba uri umunyamihango ukaba utazi gutandukanya igihe turimo n'igihe cyashize, ukaba ubona ibintu byose ukabibona nk'aho ntacyo bitwaye, urumva wabasha guhabwa ihemburwa gute? Urumva akagezi kava muri wowe gute kugira ngo kagere ku bandi kabakize? Urumva bishoboka? Niyo mpamvu bavandimwe, agakiza nako umuntu ku giti cye, ntabwo ari akitorero muri rusange. Umuntu utegereje ko azabona itorero ryose ryahindutse akumve ko itorero ry'Adventiste ryose ryahindutse abantu bose bagahinduka abantu b'Imana, uwo muntu azabitegereza bihebe, azamenya ko ibyo bintu bidashoboka, umunsi azabona ibyago birindwi bimugeze. Ese ibintu mbabwira ni ukuri cyangwa ni ikinyoma? Ninde muntu wabihakana? Niba urindiye ko itorero rizasukirwa umwuka wera, itorero ry'ibunaka ugasanga abantu bose buzujwe umwuka wera, iryobokamana ryawe ririmo urujijo kandi nawe ubwawe urinjije. Uko byagenze mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Kristo, niko bigomba no kugenda no mu kugaruka kwe. Aho abantu bategerereje ukuri siho bazagusanga. Ubutumwa bugenda n'ukuri kw'ikihe niboneka mu nzego nkuru z'idini. Niba urindiye yuko itorero rizandikamo inyigisho avuga yuko Yesu yaje, uzabitegereza ntuzabibona, ahubwo abantu bose bazarebera icyarimwe bavuga ngo ntabwo twari tuzi yuko ibintu byari bimeze bityo, none dore turatunguwe bene aka kageni. Marayika yaravuze ati, niko ziyonze paje 208, tega amatwi, bidatinze numvise ijwi rimeze nk'iry'ibyuma bya muzika byose byaranguraga mu njyana itunganye kandi inogeye amatwi. Iyo njyana yarutaga kure iyo nigeze kumva zose, yasaga n'iyuzuye imbabazi n'impuhwe ndetse n'ibyishimo bizahura kandi bizira amakemwa. Iyo njyana yansabye umubiri wose. Marayika yarambwiye ati, reba, noneho amaso yanjye yerekeye ku itsinda nigeze kubona ry'abantu bari bashunguwe bikomeye, neretswe ba bandi nari nabonye mbere bariraga kandi basenganaga intimba mu mutima. Itsinda ry'abamarayika barinzi babakikije ryari ryikubye kabiri kandi bari bambaye intwaro kuva ku mutwe kugeza ku birenge. Bagendaga kuri gahunda itunganye nk'umutwe w'abasirikare. Mu maso habo hagaragaraga intambara ikomeye bihanganiye ndetse n'urugamba rukaze banyuzemo. Mbese ngiye kubabaza ikibazo. Kuki bavuga itsinda ntibavuga itorero muri rusange? Kandi itorero ari iry'Imana.
bagendaga kuri gahunda itunganye nk'umutwe w'abasirikare. Mu maso habo hagaragaraga intambara ikomeye bihanganiye ndetse n'urugamba rukaze banyuzemo. Ariko kandi mu maso habo hari hasanzwe hagaragara intimba ikomeye iri mu mitima yabo, noneho harabagiranaga umucyo n'ikuzo ry'ijuru. Bari babonye intsinzi maze batera gushima babikuye ku mutima kandi bafite ibyishimo bizira amakemwa. Bavandimwe, ndifuza kuba muri iri tsinda. Ninde wifuza nkanjye kuba muri iri tsinda? Umwuka w'ubuhanuzi avuze. None amaso yanjye yerekeye ku itsinda nigeze kubona ry'abantu bari bashunguwe bikomeye. Neretswe ba bandi nari nabonye mbere bariraga kandi basengana intimba mu mutima. Itsinda ry'abamarayika barinzi babakikije ryari ryikubye kabiri, kandi bari bambaye intwaro kuva ku mutwe kugera ku birenge. Mbese izi ntwaro bari bambaye kuva ku mutwe kugera ku birenge, Pawulo yazivuzeho iki? Yavuze ko ku mutwe bagomba kuba bambaye iki? Yavuze ko ku mutwe bagomba kuba bambaye iki? N'abari kuri YouTube musubize. Yavuze yuko igituza cyabo cyari gikingirijwe n'iki? Yavuze yuko ku maguru ibirenge byari byambaye iki? Yavuze yuko mu kaboko kamwe bari bafite iki kandi mu kandi bafite iki? Ngoro tugiye guhera ku mutwe twibaza aba bantu yabonye ukuntu bari bameze. Icyambere, umutwe bari bambaye agakiza. Kandi agakiza ni iki? Agakiza ni iki? Ubundi kugira ngo ndebe yuko ibyo bintu bari bambaye ingofero, kandi ingofero ni agakiza. Ibyanditswe bivuze agakiza bivuga iki? Kubabarirwa ibyaha. Bari bababariwe iki? Ibyaha. Nta rubanza bari bafite mu mitima yabo, intekerezo zabo zari zitunganye kuko zitari ziriho urubanza rw'ibyaha. Mbese turi kumwe? Bari barabariwe ibyaha babizi neza yuko bihanye. Mu gatuza bahari hari iki? Niki cyari gikingiye umutima? Niki cyari gikingiye umutima? Niki bari bambaye mu gatuza? Kwizera. None kwizera ni iki? Kwizera ni ukwirundurira mu Mana burundu. Kwizera ni ukwirekurira mu Mana burundu. Ntuyoborwe n'ibyo ureba, ahubwo ukayoborwa n'icyo ijambo ry'Imana ryavuze. Ukaba ubizi neza yuko nubwo utari kubibona imbere yawe, ariko wabivuze n'uwo kwizerwa, kandi amaherezo bizashoboka uko kwizera. Ikanzu bari bambaye, kuko ntago bari bambaye ubusa, ikanzu bari bambaye yari iyi.
gukiranuka kwa Kristo. Inkweto bari bambaye zari zivuze iki? Ubutumwa bwiza. Bari barakiriye ubutumwa bwiza kandi babwiriza ubutumwa bwiza nyakuri. Kuko buriya ibirenge ntago bitandukanywa n'intekerezo n'umutwe. Niyo mpamvu igihe Petero Yesu yari agiye kumwoza ibirenge, Petero kubwo kudasobanukirwa n'ubutumwa bwiza yaravuze ati ahubwo wehera mu mutwe. Yesu ati buryo nkogeje ibirenge mba nakogeje na hehe no mu mutwe. Mu kaboko intwaro bari bafite ni iyihe? Ariyo yitwa inkota y'umwuka. Yari iki? Yari ijambo ry'Imana. Igihe Yesu yabwiraga Petero ati Petero nimwitwaze intwaro zanyu, Petero we ntiyamenya intwaro agomba gutwara, ntiyamenya yuko ari ijambo ry'Imana agomba kubika mu mutima we. Ni iki cyakingiraga aba bantu? N'ingabo. Ingabo yabakingiraga ni iki? Ni ukwizera. Ibyo rero nibyo dusomye hariya. Bari bambaye intwaro kuva ku mutwe kugeza ku birenge. Bagendaga kuri gahunda itunganye nk'umutwe w'abasirikare. Mu maso yabo hagaragaraga intambara ikomeye bihanganiye ndetse n'urugamba rukaze banyuzemo. Ariko kandi mu maso habo hari hasanzwe hagaragara intimba ikomeye iri mu mitima yabo, noneho harabagiranaga umucyo n'ikuzo ry'ijuru. Bari babonye intsinzi maze batera gushima babikuye ku mutima kandi bafite ibyishimo bizira amakemwa. Umubare w'abo bari bagize itsinda wari wagabanutse. Baracyari benshi. Bavandimwe, abantu baracyari benshi. Ibyanditswe biri kutubwira ngo baracyari benshi. Umubare w'abari bagize iri tsinda wari wagabanutse. Bamwe bari bagosowe maze basigara ku nzira. Abari ba nibindeba kandi batagiraga icyo bitaho, babandi batigeze bifatanya n'ababonaga ko intsinzi n'agakiza ari iby'igiciro cyinshi, bakomeza kwinyinga kandi batakamba ku bwabyo, bene abo ntibigeze babibona, ahubwo basigaye mu mwijima, maze imyanya yabo itigibwamo n'abandi bakiriwe ukuri bakaza mu itsinda. Mu yandi magambo, bamwe bahise bahuma. Umucyo ubaye mwinshi, abatagiye bagenda babona umucyo gake gake, umucyo mwinshi ukabikubitaho, icyo bakorera ni iki? Ni uguhuma. Abantu benshi banze kugenda bakira umucyo buhoro buhoro, kubera ko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ukomeza gukura kugera ku manywa y'ihangu. Mwibaze namwe ukangukira ugakangukira ku rumuri rwinshi uko byakugendekera. Icyo bikora ni uko ahubwo umuntu ahita ahuma na ka kandi gake yabonaga akagira gute akaba arakabuze. Mbese ibyo ni ukuri kw'ijambo ry'Imana cyangwa ni amagambo y'abantu? Ubu ikibazo kiriho ni uko amaso ari kumeneka. Bamwe barakira umucyo mwinshi, abandi umucyo wabahuma amaso bakavuga bati mba ntabwo tukireba, bakigira mu mwijima bagahita bahumiriza bagahuma. Nyamara ibyo ngibyo ntabwo ari byo byatuma bahunga. Ubundi bakarebye gake gake bakarambura amaso gake gake kugeza ubwo amaso aza kumenyera umucyo mwinshi. Ariko benshi bahisemo guhumiriza amaso ngo badakira.
kandi ayo magambo ni ku ijambo ry'Imana rivuga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Yesaya igice cya gatandatu umurongo waho wa cyenda haranditse ngo umuntu wanyoye umurongo nawushyireho, ashyireho kuva ku murongo wa cyenda kugera ku murongo wa cumi. Mure muri Yesaya igice cya gatandatu umurongo wa cyenda kugera wa cumi. Mwahageze, irangira tugenda ubwira ubwoko uti kumva muzajye mwumva ariko mwe kubimenya. Kureba muzajye mureba ariko mwe kubyitegereza. Ujye unangira imitima y'ubu bwoko, uhindure amatwi yabo ibihuri, upfuka amaso yabo kugira ngo batarebesha amaso, batumvisha amatwi, batamenyesha imitima bagahindukira bagakira. Bavandimwe, ibintu biteye ubwoba. Mu yandi magambo, ujye utanga umucyo mwinshi ba bandi basuzuguye umucyo noneho bazimirire mu mwijima. Ni iki byari bivuze? Kubera ko bahumirije mu gihe cyo kuba maso, ntibatuma amaso yabo amenyera kureba mu mucyo, none umucyo ubaye mwinshi abantu benshi barahumirije. Amagambo asoza niyo tugiye gusoma inyandiko z'ibanze paje 209. Aranditse ngo numvise ba bandi bari bambaye intwaro bavugana ukuri n'imbaraga, numvise ba bandi bari bambaye intwaro bavugana ukuri imbaraga ikomeye. Uko kuri kwagize ingaruka zitangaje. Benshi bari baragizwe imbohe, abagore bamwe bari baraboshywe n'abagabo babo, abana bamwe bari imbohe z'ababyeyi babo, indahemuka zari zarabujijwe kumva ukuri noneho zakwakiranye ubwuzu bwinshi. Gutinya mu miryango yabo kose kwari kwashize, ahubwo ukuri konyine niko barutishaga byose. Bari baramaze igihe kirekire bafite inzara n'inyota byo kumenya ukuri, kandi baragukundaga cyane ndetse kukanababera uko igiciro cyinshi kuruta ubugingo bwabo. Nabajije icyateye izo mpinduka zikomeye, Mareka aransubije ati ni imvura y'itumba ihembura riturutse ku Mana, ijwi rirenga rya Mareka wa gatatu. Sobavani, ibi bintu biri kumvikana uyu munsi. Ubu ninde wavuga yuko ibintu bitari gusohora none agategereza igihe bizasohore? Ninde utegereje ko ibintu bizasohora? Ninde utarahura n'intambara nk'izi ngizi mu muryango we? Ninde utarahura n'intambara nk'izi ngizi mu kazi? Ninde utarahura n'intambara nk'izi ngizi muri bagenzi be yarahise mwima? None se waranamutse byagukuye umutima, uravuga uti ngiye kwigumira mu mwijima ne guhabwa imvura y'itumba ngo nakire ihembura riturutse ku Mana? Nuko rero muvandimwe, niba uri guhura n'intambara mu muryango wawe, menya neza ko ari ubuhanuzi buri gusohora. Ukomeze uhagarara imbere y'Imana usaba Imana uvuga ngo ngwino Mwami Yesu, ngwino Mwami Yesu. Nawe aragusubiza ngo ye, ndaza vuba nzanye ingororano ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ariko niba wumva utifuza yuko ibyanditswe bisohora, usibye ko nta n'icyo wakora kugira ngo bidasohora,
ahubwo no gusaba imana ngo uhagarare mu mwanya wawe umwanya ukwiriye bavandimwe iki ntabwo ari igihe cyo gupfusha ubusa amahirwe yose imana itanga yabyaza umusaruro ntugapfushe igihe ubusa iki ntabwo ari igihe cyo gupfusha ubusa no gutinya abantu niba wasobanukiwe neza ukuri kugenderemo aho kwaba guturutse hose kuko ntabwo uzi umuntu imana izakoresha uko muri mugomba gusoza mu buryo butitezwe ku buryo nta muntu wari uzi ngo ibintu bizaturuka aha ngo ajye kuhakumira ndifuza yuko ryamye twongera kugisoma tugana ku musozo numvise babandi bari bambaye intwaro bavugana ukuri imbaraga ikomeye abavugana ukuri imbaraga ikomeye ni bande ni babandi basubiye inyuma ni impumyi zirandasa izindi ni bande Yesu yabwiye ngo muri impumyi zirandasa izindi kandi abazabakurikira bazagwa mu rwobo numvise babandi bari bambaye intwaro bavugana ukuri imbaraga ikomeye nese abavuganaga ukuri imbaraga ikomeye nabanze umucyo cyangwa n'abari baremeye ukuri ni bamwe bakeya bari basigaye nabo mu itsinda ntabwo ari itorero ryose muri rusange uko kuri kwagize ingaruka zitangaje benshi bari baragizwe imbohe abagore bamwe bari baraboshywe n'abagabo babo abana bamwe ari imbohe z'ababyeyi babo buriya imana igira igihe kuko ibintu bya imana niyo igenga ibi igakora ku buryo uburyo bwose umubyeyi yakoresha cyangwa ubyo umwana yakoresha ngo abuze umubyeyi ngo amubuze kugerwaho n'ubutumwa ibyo bintu bikaba bidashoboka umuntu akubwira ati ngiye sinshaka gusengera ahangaha ariko nubwo avuze gutyo icyigisho kiri kuri interineti n'igihe azaba adahari uzakireba kandi ukiyumve wihane mu yandi magambo imbaraga bakoresha ni imbaraga z'ubusa kuko iki cyigisho ntafite ubushobozi bwo kuza kugikura kuri interineti none kandi nubwo yabikora uwarangije kucyumva kiba cyageze mu mutima we nanagisiba inyandiko nanditse nzashyikiriza abacyifuza nazaba yihagaritse nubwo yakwiba kompiyuta nacyanditsemo abo nacyohereje bazacyoherereza abandi kandi nibacyohereza ntikizashira ubwo se mwebwe mureba umuntu wahagarika umurimo yakoresha izihe mbaraga benshi bari baragizwe imbohe abagore bamwe bari baraboshywe n'abagabo babo abana bamwe ari imbohe z'ababyeyi babo uriya muzi intambara ziri mu miryango muri iki gihe muzi abana ababyeyi babo babwiye ngo ntukire umwana wanjye muzi abagore batacyumvikana n'abagabo babo muzi abagabo batacyumvikana n'abagore babo kandi biturutse ku butumwa bwiza nta cyaha umuntu yashinja mugenzi we muri ibi ibyanditswe biri gusohora ngo abantu bazatandukana ku bwa kristo benshi bari baragizwe imbohe abagore bamwe bari baraboshywe n'abagabo babo abana bamwe ari imbohe z'ababyeyi babo mbere dusoma ibi bintu
twumvaga yuko ari ibintu bizaba nyuma y'itegeko ry'icyumwe nyamara bijyanye n'ishungura kandi kubera ko byose bigomba guhera mu itorero ry'Imana niho intambara nyinshi ziri muri iki gihe abo hanze ntibaragerwaho kandi nabo bazagerwaho uko Imana imara kwishungura mu itorero ryayo abo hanze se bashungurwa bate nta mucyo wari wabona ko umucyo ari wushungura abantu indahemuka zari zarabujijwe kumva ukuri noneho zakwakiranye ubwuzu bwinshi niba arabuzaga umuntu kujya ku rusengero ubu none akaba afite telefoni yicariye mu rugo wabikora he iki akaba abasha kuba aryamye uzi nko muraryamanye afite kuteri mu matwi ari kumva ikibwirizo indahemuka zari zarabujijwe kumva ukuri noneho zakwakiranye ubwuzu bwinshi Impamvu Yesu yabwiye umugore ku iriba aramubwira ati mugore nyizera igihe kizagera kandi dore kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga data bamusenga mu mwuka no mu kuri kandi data akaba ashaka ko ngo bamusenga bitekereza ko ibintu bizaba biri kubera i Yerusalemu cyangwa kuri uyu musozi bari baramaze igihe kirekire bafite inzara n'inyota gutinya imiryango yabo kose ko ari kwashize ahubwo kuri konyine niko barutishaga byose bari baramaze igihe kirekire bafite inzara n'inyota byo kumenya ukuri kandi baragukundaga cyane ndetse kukanabebera ku giciro cyinshi kuruta ubugingo bwabo igihe izi gahunda zo kubwiriza kuri Zoom zatangiraga ye nabonaga intambara abantu babaga bafite zabaga ari nyinshi cyane ngo ariko ibyo bintu mugenda mwumva ku mazumu mugenda mwumva kuri za internet ariko ndabizi neza kandi si ugushidikanya umuntu wakiriye umucyo mwinshi akawutega amatwi yamenye isoko ariko kandi uwo muntu uko yarangije kumva ijwi ry'umwungeri ntacyo wakora ngo umukure kuri iryo jwi mbese niko bimeze nta kintu wakora ngo umukure kuri iryo jwi keretse umwishi bari baramaze igihe kirekire bafite inzara n'inyota byo kumenya ukuri kandi baragukundaga cyane ndetse ukanabebera ku giciro cyinshi kuruta ubugingo bwabo nabajije icyateye izo mpinduka zikomeye nabajije icyateye izo mpinduka zikomeye mareka aransubije ni imvura y'itumba ihembura riturutse ku mana ijwi irenga rya mareka wa gatatu mana idufashe rero muri uyu mugoroba kugira ngo ubuntu bw'Imana bubane namwe mwese ibi ni byo mbasabiye kuri uyu mugoroba kandi nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu umukiza wacu amen usenge Imana hata wa twese udukunda uri mu ijuru turagushimye wowe watanze umwana wawe kugira ngo twongere kwiyunga nawe none tukaba tudafite ipfunwe kuko turi abana bawe izina ryawe rihimbazwa ukomeze utugomorera isoko yo mu ijuru kugira ngo itembe mu mitima yacu kandi natwe tuvomere abandi umucyo ukwire hose warakoze mwana w'Imana we wigishije icyigisho gikomeye uriya munsi ukaba natwe utuvunguriye kuri iryo banga tukaba twize icyo wigishije ab'icyo gihe
kandi ukaba uduhishuriye umucyo w'ukuri kw'ibanga ry'ubutumwa bwiza. Turinde kwishyira hejuru no kwikanyiza. Uturinde ubwibone ubwo ari bwo bwose, ahubwo uduhe guca bugufi kugira ngo uvugire mu mitima yacu. Ibyiringiro byo kukubona nibyo twifuza ko bikura mu mitima yacu buri munsi. Uduhe kugenda tunesha icyaha uko bukeye n'uko bwije. Uduhe gutsinda kuri buri ntambwe, kandi uduhe imvura y'itumba ku rugero umuntu wese abasha kwakira. Dore watanze umucyo kandi umucyo ntuzasubira. Uturinde gushungurwa ngo tuve mu nzira, ahubwo uha amaso yacu gukomera kugira ngo akomeze kureba mu mucyo mwinshi. Mu izina rya Yesu, amen. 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 Tugiye gusenga dusoza, ariko nabonye hari abifuje ibyigisho twakoresheje, birahari, nzabigeza kuri Tite ndetse n'ubuyobozi bwa
the last call messages ariko nabandi babyifuza mu bundi buryo nabo babibona bakoresha uburyo dusanzwe dukoresha bw'itumanaho abibagezaho byose ureke dushime Imana kandi dusoza amateraniro Data wa twese uri mu ijuru imitima yacu iranyuzwe ko waganiriye natwe kandi ufite umugambi mwiza kuri twe turabihamya nubwo tutabasha kumenya uko ejo bizaba bimeze tugushimiye uko bimeze none izina ryawe rihimbazwe usabiye iyi platform the last call messages n'ubuyobozi bwayo ubwo bashyizemo igitekerezo cyiza kugira ngo abantu bagerweho n'umucyo ubakomeze n'imiryango yabo uhereye ku muyobozi wa the last call messages kugera ku muntu wese witanga kugira ngo ritumanaho ritugereho wemeze imitima y'abantu bose kugira ngo umurimo ugere kuri benshi watweretse ko igihe kigeze kandi urifuza abakorana nawe kugira ngo tugere ku musozo y'ubwanjye nditanze n'umutima wanjye wose n'imbaraga zanjye zose n'ubwenge bwanjye bwose kandi n'abandi nuko ndabizi kuko turagushakana umutima wose ujye udutungisha ubuntu bwawe uko bukeye n'uko bwije kugira ngo tudategera amaboko rubanda bakajya bavuga bati Imana yabirihe ujye ukomeza intekerezo zacu muri iyi ntambara ikomeye kugira ngo twe guteraganwa n'umuraba no gukuka umutima w'ibizabijo urengere ubugingo bw'abana bawe aho bari hose iyi minsi turimo ni icyigisho gikomeye uduhe kwihagararamo neza no kuguhagararira mu bantu usabiye umugisha ubuyobozi bw'itorero itorero umubyeyi wacu umucyo w'ubutumwa bwiza ugere kuri buri wese kandi twese hamwe udukomereze ibyiringiro mu mutima turinde impamvu yose yatuma ducirwaho iteka dore dushoje amateraniro nongera kuduha amahirwe tuzagushima turakwiyeguriye burundu imitima yacu turayiguhaye uyikoreshe uko ushaka izina rya Yesu amen amen dushimiye Imana cyane kubw'aya magambo twumvise muri uyu mugoroba na none ndetse no kubw'aya andi menshi twumvise muri iki cyumweru gitambutse twizera tudashidikanya ko ijambo ry'Imana ritazira ubusa kandi risigaye rikoze icyo rigomba gukora ku mutima w'umuntu wese ushaka kuryumva rero turashima Imana ko yabanye natwe turashima Imana ko yabanye n'abigisha turashima Imana ko Imana yahaye abantu umwanya bakaboneka abigisha turabasabira umugisha ku Mana Imana ibaha umugisha barakoze cyane kwitanga mu bibagoye kaza kuziramo n'uburwayi bw'umuvandimwe ariko muri byose turashima Imana ko iby'Imana yari yateganyije bigeze ku musozo Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro
Uwiteka akomeze kubagura kandi akomeze kubaha ibikwiriye byo kubwira ubwoko bwayo. Turabasabira umugisha n'imiryango yanyu, ikiruta byose twese twakwisabira cyangwa se twese na mwese nabifuriza nuko twazaboneka mu bwami bwo mu ijuru. Uwiteka dushoboze. Turasoje rero gahunda zacu. Ndabifuriza kugira icyumweru cyiza kirimo imigisha n'amahoro, kirimo kubaha Imana kandi kirimo guhaha mukaronka. Uwiteka akomeze kubagirira neza muri byose kandi mukomeze gutekereza ku magambo twize, akomeze kubafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Nahejo rero ku masaha asanzwe ya saa moya n'igice, mukomeze kugira umugoroba mwiza. Субтитры сделал DimaTorzok.